G-Taff, tubwira ikosa wakoze mu buzima uri kwicuza mu buzima bwawe. Ni uko nakoze ku bipipi by'umwana w'umukobwa mukankubita kikandenga, kandi urumva nabikoze nagize imyaka yo kubikora. None se wagikozeho ryari? Ubwo wari ukuze? Mbese nayo nkiri gatoya, mana we, mama yarankubise, arambwira ati: Ubwo nyoko yakubwiye ngo iki? "Biriya bintu ukora urabizi ibyo ari byo?" Ndavuga, nabonaga ari ibintu bisanzwe. Ati nka cezi, arankubita kibazo. Jita, wabwira icyo uwo mukobwa muri kumwe? Ariko nawe aka gatoto mwakundanye, turi kumwe nko mu nzu, mwana we. Jita, mutubarize niba yaza kugusura. Wenda umutima uzagushuka unsure. Wa mukobwa we, ngaho musubize. Jita, tuva aha ngaha njya kugusura. Mu rugo. G-Taff, uko ubona Nzovu ubukene bumumereye nabi, ukaba uzi kudoda inkweto, wazamwigishe kudoda inkweto? Abyemeye nabimukorera. Ikibazo si ubwo najya waba ahagaze aba yibiriye. Ese Nzovu wabyemera akakwigisha? Ngo ngezeho ngendo inkweto, oya. None se Nzovu, ko urwego yakariho nawe ari rwo uriho, kuki wigiza nkana? Reka mbabwire, yaka urwego ariho si rwo ndiho. None se Jita, gira icyo utubwira ku bantu banga akazi nka Nzovu. Undi wenda bitewe n'uko uriya muhungu ngewe numva we yaratumbagiye, ariko ku bakiri bato, ku bakiri mbese ku bantu bakeneye kuzagira ahazaza heza. Jita, ubanza ubukorodira umuntu ubukora, nta muntu ujya ukira mu bantu bose babukora, nta muntu n'umwe nari nabona wakize. Ngewe G-Taff, ubukorodoniye ubuvuge nabi n'ubuvuge nabi, njye ndabukunda, nzanabukunda. Binabaye na ngombwa nkazagira akana kanjye, nazakaraga ubukorodoniye bwanjye ndako. Aho Nzovu, gira icyo ubwira G-Taff ku byo amaze kutubwira. Siribupure, wowe uri injiji. Ngaho Jita, gira icyo ubwira Nzovu sha. Nyuma yo kugusuzugurira akazi. Wa tineri we. Urimo kuko tineri we. Ese ubwo Nzovu, ubwo uwawe ho wamuraga iki? Aho kugira ngo ubwite niba azijomba urushinge rwo kwa muganga, abe dogiteri avura abantu, abe porofeseri, abe minisitiri n'uyu, abe minisitiri w'intebe, abe perezida. Rata Nzovu, nyibwirira, amata mu Gifaransa bayita ngo iki? Milk. Ngaho se mu Cyongereza? Inshyushyu. None se Yaka, ejo uhura na Nzovu mu gitondo byagenze bite? Nzovu twarabuye tugikubitana mu muhanda, ngo Yaka, ngo reba sha, ngo Mutoni yanguriye bogisi sha. Ngaho Nzovu, ngaho gira icyo ubwira Yaka agabanye induru aho ngaho. Bityo abagukunda, by the way, bagomba kukwambika. Nzovu, ngiye kuguhitishamo urukundo ukundana na Yaka. Baguhitishijemo ngo bafunge Yaka umwaka umwe cyangwa se baguhe miliyoni, wahitamo iki? Reka nkubwire, ya miliyoni ntayo nafata. Weho Yaka, weho wabigenza gute? Njye naryo Nzovu bakamufunga. Oya, njye ndabizi nk'umwanda nyine. Oya. Oya, njye ntayo Nzovu nafata. umwaka umwe y'amafaranga bayampaye miliyoni 1 nayagusurishamo ukaryamo neza. Umwaka ntabwo ari mwinshi, umwaka ni igihe gito uri muri gereza eba. Ke none se Nzovu, ngiye kuguhitishamo ibintu bibiri, ari ukugufunga umwaka umwe uri muri gereza no kujya mu bitaro umwaka umwe, wahitamo iki? None nakwemera nkamara umwaka umwe muri gereza. Ngaho tubwira impamvu ibyo ari byo uhisemo. Buriya kumara umwaka umwe n'igice mu bitaro hari ibyo famille yawe itakaza. Ngaho None ubwo muri gereza ho bigenda gute? Muri gereza ubu urya ibiryo bya leta, sibyo? Ubu urya ibiryo bya leta kiriya gihe. Nzovu, nakubonye uri kwitiranya ibintu. None kwa muganga? Kwa muganga urugo rwawe ruba rurimo guhomba. None se ushatse kuvuga yuko muri gereza ho ruba ruri kunguka? Venusia yimbwira ngo. Mukecuru, uranyibukije, harya abakobwa n'abahungu bo muri iyi myaka bimeze bite? Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Ariko nta munsi tutababuza, nta munsi abakobwa n'abahungu tutababuza pe. Ntako tuba tutagize, tuba twivuye inyuma tukababuza. Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo ntibagumaho bakakwemerera? Uranseka iki mwana wa Kasiyana yinseka? Ego kumana mukecuru, urasetsa. N'ubundi nzabona nawe utwite. Ko mukecuru, kuki abantu baba bari kubaraga inda? Izo nda ni wowe uzazibatera. Have nosha yimbwira ngo. Rero guys, nizere ko iyi video yagushimishije. Iyi video yagushimishije, ikintu ugomba gukora, ugomba gukanda subscribe, ugakanda like, ugatera comment kugira ngo ujye ubona video dukora za buri munsi. Noneho ushaka kuzireba zose wakanda ku izina ryacu rya Kanimba TV. Murakoze.